Hello guys, welcome to our YouTube channel. This is Grace and Patrick. Hey. This code is getting me. So guys, ubu rero topic yacu ikiganiro cyacu kimeze ni ukubabwira du tips dufasha mu bukwe ezimabizi abantu bakora ubukwe ewana ntabwo biba byoroshye ku bantu bakoze ubukwe nkeka murabizi ukuntu bitaba byoroshye singo Ntabwo biba byoroshye. Tugiye kubagenera mu ncamake utuntu tw'ingenzi tuba dukenewe kose ntabwo wabivuga byose ni byinshi ni byinshi ni byinshi ariko utuntu tw'ingenzi turavuga iby'ingenzi ndavuga kuri kote yanjye ndavuga kuri kote y'umutipe cy'umukapu nyine kugira azakora ibintu biri biri flex abisa kandi bitamugora. None se aho kubyumva niye kote igorana bo kote igorana niyo muhungu niyo mukobwa bo umuhungu kubera ari we usabwa ibintu byinshi niwe usabwa gushyiramo imbaraga nyinshi ariko ruhande rw'umukobwa umukobwa bitewe n'ukuntu wenda abakobwa hari utuntu tumwe wenda bakeneye ngo aka kabuze ngo aka ngo aka ugasanga ni ibintu biri kugora ku ruhande rw'umukobwa hose biba ariko iyo bigoye cyane yarangiye cyane umuhungu niwe ushyira mbese niwe basaba byinshi umuhungu niwe usabwa byinshi rero ugasanga ku ruhande rw'umuhungu umuhungu we kubera ko iyo ari gutegura ubukwe abitegura mbere y'igihe ubundi mu macamake muri rusange ku mukobwa no ku muhungu mutegura hakiri kare tegura ibintu hakiri kare ugura imyambarire hakiri kare mbese ikintu kizagufasha cy'ingenzi mbere na mbere sevinga amafaranga kubera ubukwe ewana ni amafaranga menshi cyane urebye nayo na nyuma y'igikwe araranze urebye ku ruhande rw'umusore umuntu ugiye gushaka ku ruhande rw'umusore ugiye buze ubitegura mbere y'igihe nk'ubu wenda tuvuga ati wenda niba wenda ufite ubukwe umwaka utaha beta kugira bizagende neza ko wabitangira muri uno mwaka umwaka turimo ko azayigusatira uriya mwaka uzakuramo ubukwe ibintu byose n'aho wabishyize ku ruhande kuko ikintu cya mbere umusore agomba gushaka inkwano mbere na mbere kandi muri iki gihe inkwano isa n'iri hejuru ariyo bona yageze kurangaye nkanjye ndi gukona kuri 12 hari n'abakuye 13 ibya 13 ntabwo tubivugira abandi kubera ko ntabwo tubizi ubu ngubu ni kuri 13 kumanura wenda ntabwo abo bandi biterwa wenda n'ubwumvikane bw'umuhungu mbese iwabo iby'ubwumvikane n'umuryango noneho inkwano niyo y'ibanze ukayishyira ku mu ruhande by'ukuri umuhungu asabwa byinshi kubitaho inkwano noneho arangiza n'amafaranga yo gushaka inkwano kwitegura bo nibwo utangira kuvuga ati inkwano iri ku ruhande noneho nibwo utangira gupanga budget ushaka abantu bari serie guys abantu bari serie abantu bakuru babinyuzemo bakagufasha gukora budget noneho icyo gihe uba honest ku bantu muri gukorana abo watoranyije nyine abo bantu ukababwira bashaka wararangije kubipanga warasevinze amafaranga mbese utuntu twose waradushyize ku murongo abo bakaza ari mbese kugira bagutere harya ngo inkingi ingabo mu bitugu ingabo mu bitugu nk'inkingi byose ni kimwe bo noneho uba warasevinze amafaranga utuntu mbese uba warapereje ese nk'uko hakenerwa iki imyambarire iki mu by'ukuri nibyo by'imyambarire iyo utabizi ubaza abandi bantu bakoze ubukwe cyangwa n'undi muntu uzi iby'ubukwe akagufasha kugira iyo utabizi rero nk'abantu bakunze gutahama ku rugero nkanjye ntabwo nabajije cyane pe ni kwa kundi n'ukuntu navugaga ego hari ukuntu ushobora kuba ubuze inguzi byose nyamara bikakujabuka biba byiza nimba wanabikoze ubaze ese koko ibi nakoze nibyo bitaba ari nabyo itsoke guhomba ariko kugira fayino ubukwe bwawe buzagende neza niyo wahomba mbere y'igihe ko uwo munsi wani ibyishimo bo wenda reka mvuge ku ruhande rw'umuhungu sibyo wenda ibintu bikenerwa ese mu nshamake ingenzi by'ingenzi wenda ndavuga iby'ingenzi cyane biba bikenewe ikintu cya mbere inkwano kwishyura ku ruhande
Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, ushaka abasore bazagushyigikira. Bimaze kubamenya, Mbese n'utuntu twose. ukenera imyambaro yabo ukayishyira ku ruhande. Cyane cyane wenda ndavuga muri dote, umusore azagufasha muri dote. Imyambaro Kwanza yabo, mwebwe muri dote ntabwo bibagoye cyane nka reka uravuga ku ndi kuvuga bahungu ku ruhande rw'umuhungu, kuko n'umuhungu afite imyambaro, ubwo afite tubwire bwebwe birabagora mwebwe no kwambara gusimishana na ubwo imishanana. dote kari umukobwa. Noneho uri ku ruhande, ku ruhande rwawe ababyeyi bakeneye imyambaro, bazambara, ba nyogosenge, mbese ibyo ngibyo byose ukabishyira ku Oh, na ruhande, bashiki na bashiki bawe. bawe. Noneho ku basore bazakwambara muri Ni resepusiyo, iruhande rw'umutipe ni bashiki bawe bambara na ba nyogosenge na ba mudogo bawe. N'abasore n'abasore bakugaragiye. bazakugaragiye. Ibyo byose, iyo myambaro iyo utazayikodesha ugomba kuyigura mbere y'igihe. Ariko tutayigize tutibagije bakoresha uburyo buboroheye. Ehe, Hari urebye koroheye. ugukodesha, hari no kugura, hari bamwe bakodesha, hari n'abagura. Ariko ku giti cyacu niba ushaka kuzakoramo nk'ibyo twakoze kugira nyine yego nyine ni amafaranga menshi kugura kunatekereza kugura imishanana no kuyikodesha biratandukanye cyane ushyiramo amafaranga menshi ariko te n'icyiza cyo gifasha kugura imishanana ubu uzi kuyibikiye uzi ko hari abagera ku munota wa nyuma barakodesheje watiye umushanana Asanga wacitse ntabwo imwe n'imwe cyangwa ikabura. imwe barayijyanye ntibayigarura ku munsi w'ubukwe bikagucaho twebwe twe tubyifitiye ibikapu biri aho ngaho ibintu byose twara bituma niba Cyane. ufite amafaranga ahagije bituma mbere y'igihe niba ari no gupatana no gukodesha ubikodeshe mbere y'igihe bizagufasha kugira ntibigutere stress. Agatipu nahereza ku basore, nk'urugero we ukora budget iri mu kazi, noneho niba ufite mashini yawe ufite budget y'ibintu wakoze, noneho ukavuga ati njyewe ngiye kuzajya nkora uko mpembwe, sheke yanjye nzanishyura iki, ukatiye ikintu ukakivivura. Oh, mbese ukandika. Icyo kiba Ako kantu ni kigiye keza ku no ku ruhande. bakobwa Mu barabikora. kindi cyumweru wenda ukavuga ati sare naya naya, Deposit ukayi mbese. deposit ugahita uyitanga, ugatikinga ukandika ko watanze deposit. Ibyo ngibyo bifasha umuntu uri gutegura ubukwe, cya kintu amaze kwishyura akakivivura, ariko deja afite budget yarabanze akicara n'abantu agakora budget, kuko ayo mafaranga ntabwo atabonera icyarimwe. Ni Amafaranga ukwishyura abonetse bikenya wishyura ibyo by'ingenzi. wishyuye, ugatikinga ukabishyira ku ruhande. Cya gihe kigiye kugera ewana, ibintu byaba biri straight, biri ku murongo cyane. Utwo tuntu ni sawa. Ugasanga Mbese ibintu byose urugero n'abafotografe abavideografe bose ukabahereza deposit kuko iyo utabaheje deposit hari undi waza akamufata ukagenda ari the ugasanga best akaba aragiye akoreye abandi wowe usigaye umangamana rero nimba bagusabye deposit witindiganya bahereza deposit barahita babyandikana muri note zabo bazaze bagukorere nimba ku ruhande nyine turacyari urugero wenda nko turi kubivangavanga dote byose na resebusiyo dote ibu twagufasha urugero nka dote ababyinnyi babandi babyine za kinyarwanda nabo deposit nabo nyine ni byiza muri dote birafasha mbese ibintu byose ni mbere y'igihe ibyo byose uko ubikoze ubyandike koze nujya kugira mu gihe cy'ubukwe ahubwo uzagira umutwe turatanga tips, munini bambi turatanga credit ku babyinnyi Hey guys, reka tu icakanzu na maguste, bari abantu umva ni icakanzu ababyinnyi harya umutipe ngo yitwa manguste, Mangusti icakanzu ni abantu beza ni famiye famiye nziza nziza yakugiriye umva umva umuba mwafatanye wabahereje ayanyu ariko babikora nk'ibyabo pe bo babifata nk'ibintu umva byabo. abantu turabamamarije Abantu mujye ababyinnyi mubabwira umva akazi, aho bari umva twabaye natwe abantu n'inshuti dushimishije cyane. ndabakunda icakanzu ndagusura Urumva nk'abantu cyane bajyanye n'imbyino za Kinyarwanda, bari abantu mujye abantu mubareba. barabakunze umva barabyinnye ewana Agukora muri dote, akagukora no muri resebusiyo ewana. bariya nyine Sanibu. baradushimishije badukoreye mbese babaye nk'umuryango inshuti zacu ubundi Nkubajije akantu gatoya. ariko n'abandi bantu tutabura ko nyine kugira
Sena n'uwo bita Fideli baramuzi, uyu Aya bariya bo barazwi umuvidografa na na Ntuza na Kavoma nabo bariya bazi bo gufotora barazwi, ariko cyane ababyinnyi mana yanjye, abantu mutari mwatumira bari ababyinnyi koko, muri kwibaza iki? Bazi kubyina cyane. So ibyo byose ibyo twavugaga ni akari gaciyeho, udutips twagufasha ibintu byose bitegura hakiri kare. Ikintu gifasha cyane, ikintu cyose ukoze andika, kandi nimba wa ikintu wakirangije depositi wayitanze vivura koze nyine ubareza depositi Ubu ni ndetse ikihe azabahereza ubukwe kintu burangiye. cyagoranye muri burabo bakoze? Turakivuga nyuma, tumaze gutanga Nyine udutips. tips, nyine iri gutanga tips ku buryo unanyuzamo nk'akantu ugataka akantu karagoranye, agomba kugakurikirana mbere E y'igihe. ubundi guys, buri bukwe ukuntu njye nyine na searchinze ahantu hose ku bantu bakoze ubukwe, ntabwo ubukwe bwarangira nta kantu kagucanzemo, ntabwo ubukwe bwarangira nta kantu kagucanzemo. Twebwe nyine icyagoranye ni ku mudekorasi. Byarangiye yari na Ntabwo dekoye neza, aya ariko ye ntabwo okay, gusa yarabikoze, nyine byara ariko no kuri umuntu wese uzajya gukora dekorasiyo. suzi cya kindi bavuga ati ngo aba ubukwe abantu benshi barakererwa. Ibaze dote si y'umukobwa, twebwe saa tatu abakobwa twe twarangije kwambara. Ehe, akandi ku mukobwa, utundi dutipsi ku mukobwa. Nimba uri umugeni wikora umusatsi ngo sande mu gitondo uri bujye muri dote, wawukoze saradeyi inzara ngiye kababwiye naziko abantu twari turi kujya duhura, ni wowe mugeni kandi no kwisha kwagira ngo wakozeho ubukwe. Reka niyereze ariko barabimbwiye da, koze ibintu byose nabiteguye mbere y'igihe. Mbese nage twari dufite ubukwe mu kwa cyenda, nagejeje mu kwa karindwi ibintu byose biri mu rugo byo muri dote bikenerwa, ubuseke, imikenyero, ibintu byose, ibisabo by'umukobwa akenerwa. Kandi nyine ni ntabwo byose wabivuga ngo ubirangize mu macamake, kandi nimba ukeneye kuba wakora ubukwe ukaba wumva ko nyine ari ibintu ndi nakubwira ntavugiye hano, just nyine wanyandikira kuri Instagram yanjye ni Uwase Grace Official, nabyo tuzagera tubipininge hano kuri YouTube ni Uwase Grace Official. Ukeneye nyine kubyo nawe ufasha k'umukobwa bikenerwa iri nyine twanakwandikirana nkakubwira uko bimeze, hari bikubwirana mujye mufashanya. Ubundi gufashanya ni byiza, iyo ufashije umuntu birakugarukira. Iyo nyine hari abatibuki neza, ariko abenshi bafite umutima muzima bibuki neza. Ya rero utwo dutipsi ibintu byose ni kare ku mukobwa guys, dote nayo irarusha ku ruhande zombi, ku muhungu no ku mukobwa dote irarusha. Niyo dote ni mu gitondo hakiri kare, ibintu byose biba biri ku murongo. Esha ni ibintu nyine byinshi cyane umukobwa bafite kwambika abantu benshi, murabizi. Ikindi akandi gatipu navuga, hari abantu batajya babikora. Ubuzinga buzambika, njyewe uzi ikintu nakoze, agatipu kamfashije ku buryo nta muntu n'umwe wanjabutse. Barambwiraga ngo gushanga abageni benshi barabajabuka, nanjye narambariye ahantu henshi, hari umugeni na menshi ninze atwambariye ino abantu baramuja bukararira nogasha ibintu by'ubukwe ino mpita mbikunda gasa no kuba bimeze nyine ku bukwe bwe yararira bamujabutse, kandi akenshi abenshi barabajabuka ntago ari wenyine. Nanjye rero nagiye gukora ubukwe nishizemo ko ari buri bunjabuke, ba icyo wishizemo ntago ari ko bigenda, bwo haba kandi kantu uwo mu dekorasiyo ni wo, ariko byarangiye amahoro. Ako kuba ku mukobwa cyane cyane muri dote ukenera abantu benshi b'abakobwa bari bukwambarire batandatu abo muri serivisi abatipe and kindi shyiramo abakoordinateri aba timekeeper abo muri serivisi abantu bari seriye even n'abantu bakwambariye wikwita ngo uyu ni inshuti yanjye cyane, niba uri inshuti yanjye udashabutse nawe ndi bugushyiremo ibintu byanjye. Nyuma mbona urize zenge uzarira iki? Okay, turi inshuti yego, nyine ari abakobwa bajya babirebaho, niba turi inshuti ntinkwambike umubano ugahita ucika ngo ntabwo wari inshuti wandyaryaga, ntabwo ari ibyo. Njyewe nkunda abantu nyine bashabuka ugakora, mbese nimba nshize mu bintu byawe nk'uko nyine nanjye nagendaga mu bukwe nabikoraga nk'ibyanjye, kwa hari abo ushiramo ibintu
ukabona nta ino ntabyitayeho ari kubyica. Rero njyewe ugomba kumenya mbere y'igihe, ese uyu muntu ari seriye azakora ibintu byanjye neza. Niyo mbonye nyine ushabutse, shyiramo abantu bashabutse endi babandi bataye mu kipa bari hejuru ba koordinateri nabo bari seriye, hazagira igipfa bakitambika. Hari byinshi bipfa abageni badahari, ariko ari abantu bari seriye ewana babyitambikamo no ku ruhande rw'umuhungu. Oh, ntabwo tuba taking it long time. Mu tuntu duke turi buvuge, kuko bifasha abantu tuzaba tugenda dukomerezaho. Iyo nabwira umusore uri Cyane iyo gutegura, tutakomerezaho batubwira batwandikira ibindi bikenewe byo tutavuzeho. ku ma IG yacu Bo, tukabasobanurira ibindi. ya ikintu cya mbere namubwira, banza yakora plan y'ubukwe bwe, hanyuma yamara gutegura agategura mbere y'igihe byibuze iby'ingenzi akaba bifite hafi. Ibyo bikenerwa ni ibi abasore bazamwambarira, akamekinga shuwa ko abasore bazamwambarira abizeye ijana ku Serumu ijana. serumu Bo, ikindi kintu gikunda kubaho kikadisturbinga abantu, hari igihe ufata abasore umuntu uzaba adodera amakoti ubikora mbere y'igihe bakazayazana bakipima, kuko hari abajya baza amakoti akaba mato, ukamenya abo uzava uzayi ku buryo uzabihindura mbere y'igihe. Naho iyo utinze kubikora ukavuga ati uzabikora byegereje, hari igihe bazana amakoti akaba mato, abantu bakabura amakoti bambara, cyangwa akaba manini ugasanga uza abantu wambika. Icyo kintu ugomba kugitekereza ukazagikora mbere y'igihe. Wa muntu uzagukorera amakoti akayoreza mbere y'igihe, abasore bazakwambara akamekinga shuwa ko amakoti ari fiti. Icya kabiri, abatamukipa babo ugomba gushaka abantu bari seriye ku buryo ibintu bagomba kubishyira ku murongo, ikintu gikenewe ugahita umubwira akagikurikirana. Ikindi, abantu bazakwambara muri dote. Dote ni ikintu kigora, kiba mu gitondo, Cyane cyane ku mukobwa, kiba mu gitondo ku basore, kiba mu gitondo mbese ugasanga mbese niba nk'amasaha gora. aragonganye, ugasanga wenda muri dote iratinze, reception amasaha ararenze, kandi Ada wafashe limousine, kandi Oh, limousine reba n'akandi ni ku kantu. masaha. Uzi ikintu gituma te n'ubukwe bukoze ubukwe bwinshi burakererwa, ubwo ikintu gituma bugenda neza ni MC. Emusina na kumugeraho. MC ni utuma ubundi iyo byakereye mu nzira bigenda neza. Abantu Agomba bose kunyarutsa. umva guys, muzite ne n'ikindi kintu muzitaho, muzite ku mudekorasiyo muzima. Ni uko utamenya umudekorasiyo muzima, Oya, ubundi agomba gushaka agize. nk'umuntu urikumva ugomba gukurikirana iyo serivisi. Niba ari dekorasiyo umuntu iyo serivisi agashinga umuntu iyo serivisi akayikurikirana Tuzi ko hari igihe ikagenda ku murongo. wanashinga umuntu serivisi ariko wanatoye umuntu mubi bikagenda nabi. Oya, Ubwo ikintu navugaga wakwitaho, ita ku mudekorasiyo, wite ku mu MC muzima, wite mbese abo bantu b'ingenzi byapfira imbere, ubundi bakabikurikirana. bikotore ibyinshi bizakotorera aho ngaho mu mbere. Hari igihe amashampanye yabura, hari igihe ibyo kunywa byabura mu byumba. Ikintu uzitaho hahandi imbere kuri kamera, ngabibaza ikintu ugikotoye kuri kamera n'umuvide akabura ukuntu abigenza kikazagaragara. Warakotoye n'abantu bose, abantu batashubukwe bakagenda bavuga ati ngo yewe byagenze gute, kuko byagendeye aho ngaho mu mbere. Ababimenye nyine ni abo ba hafi ba Kenya, ariko nyine ita kuri abo bantu b'imbere. Endi ikindi navuga cyane ku mukobwa no ku muhungu kwanza bimeze kimwe. Ku magifti hari abantu, hari nk'umugeni twatahiye ubukwe, bibagirwa kwandikaho amazina biyabikotera imbere, ugera imbere kibaza iyi gifti ni yande ni yande, uvuga nagejeje mu kwa karindwi naranditse n'amazina umve gushuha. Naraguze amagifti yose, narayatumijeho, naranditse n'amazina, kuko ndibuka nahoraga nawe nkubwira ngo wanditse amazina bikunda gukotora. Koze ntakotoye wowe gakotora, tsitiri ni ubukwe bwa twembi. Nabyumva neza. Biragaragara mo imbere, koze nahoraga mubwira ati wanditse amazina, wanditse amazina, wanditse amazina.
nyine nka kolekita na sista wende ni kabimufashamo cyane cyane andika amazina pe nimba utanabishobo nta mwanya ufite shyiramo umuntu wo muri famiye uri bugende ubikurikirana ya cyangwa umuntu w'inshuti yawe wizeye uri bukurikirane ariko cyane cyane iyo yaba ari muri famiye cyangwa ari inshuti yawe nabo making sure weho ba manager y'ibintu byawe ubikurikirane njye num ikintu nyine wenda kuri kote yanjye numva ikintu naba manager wacyo hajya ngikurikirana mbese even niyo nashiragamo abantu nahoraga making sure nkagenda nyine nkanabaza kuga niba baguze amakanzu nkabwira igihe cyagiye n'even n'undi yabimfashamo ariko ugasanga ni njyewe wabishyushyemo mbese ngombwa ati bimvune ariko mbigereho ari bizima umva uko nyine twanabipanze byarangiye neza udustresi ntabwo twabura akiyo noneho iyo wabirangije hakiri kare nagize stress nka mu gitondo ubukwe nyine buri bubiri kibaza ubwo biragenda gute ibintu nk'ibyo ariko abo bantu bose nina napanze nabipanze mbere ya nina rige upanga nk'umuntu ukabona ari kwiraza inyanza ngo shasi nzimba zaza sinzi nimba zaza muvanemo hakiri kare musimbuze kuko ngo afite ibimenyetso biri kukwereka ko atazaboneka ko final rero musimbuze nimba ubona umuntu atari seriye cyangwa ngo umuntu uzava mu yindi state ukabona ntari seriye nawe musimbuzi ndabanza nkahora nkuvugisha nka making sure nimba uri seriye rero abantu bose upanzemo ubukwe bwawe making sure ngo nyine haba n'imana hari n'uwo wabona ari seriye ku munota wa nyuma yino akakujabuka gusa nyine ikintu ubukwe n'abantu kandi abantu mutegura ubukwe namwe mujye mutahira abandi birori nta ubundi abantu bacu turishurana niba udataha ibirori by'abandi ntago nawe bazabitaha ntabwo wakanga gutaha ibirori byanjye nanjye ngo ntahe ibyawe singo se uko bimeze niko bimeze kabisa. nigire nyize nka kwa kundi ngo wakugiriye ngo nawe ngo mugirire neza reka Niko niko bimeze. kandi kuvugisha ukuri nimba utaha ibirori by'abandi nabo azajya no kureka kuza avuga ati shaya imva yarahabaye cyane nkanjye wanataye guturori niyo mpamvu nyine gusa nyine abantu nabo tubashimire baradufashije Barakoze cyane. Biratse tutabatindiye. Ibintu dushaka kuvugaho ni ibyo. Tegura ikintu mbere y'igihe ku buryo uzakugera kuri wa munsi indutundi utuntu dutite bashaka twawe nko kumenya ku turi ku mutipe murongo. kwa resebusiyo Bo, resolution ikintu kiba gihari ni ugutegura n'ubundi ikintu wateguye ni byo nakubwiraga. Abazakwambarira ugomba kumenya ikintu ashaka imyenda yabo yahageze mbere y'igihe. Mukipima yaba itameze neza mukamenya muzahindura. Ikindi shaka ta mukipa uri tayari ugashaka amahoteli mukarara hamwe ayo umuntu akubwira ati ngo ndagiye ngo nzaje mu gitondo oya shaka ahantu muhurira mukarepeta niba ari uko muzabyina ibintu byose mukabikorera ku gihe icyo gihe ukora ubukwe nta stress ufite nawe nutegereza ngo nzagikora ejo uwo munsi urarangiye uwo munsi upfuye ubusa niba nta kintu wakozemo upfuye ubusa n'ejo nibigenda gutyo uzajya gushiduka usange ibintu byawe bikugenda byangirika kuri wa munsi wa nyuma ahubwo icyiza bikore mbere y'igihe cyage kizegereze wori flex umeze neza nta kindi Nyine kibazo bya bindi niba bitegure mbere ubonye bigira y'igihe amafaranga yawe tumizaho ikintu urindiri ngo nzagitumiza ejo kora playlist ikintu umaze kwishura uvivure ibintu bizagenda neza uzihene guys na n'ikintu waguze n'abantu bazakwambara nabo uvivure nimba umuntu yemeye kuzagufasha uvivure kandi buri kantu kose ushyiremo umuntu ukishingiye Yeah. Guys, ariko murumva ari nubwo ibyo wamushyiramo nubwo ibindi. wamushyiramo mekinga shako nawe hari abantu bavuga ati ngo oh nashizemo bariya ngo barabinkorera uzagera ku munsi w'ubukwe bikuja buke weho nimba mushizemo nawe byiberemo ujye umubaza biragenda gute even no muri ayo magrupe njye nabaga n'amagrupe yose aba bridesmaids aba bazakora serivisi nabo nkora groupe aba brothers nkora groupe abantu bose ari bavuga ati ngo ndandika gusa nta groupe nakoze groupe kugira making sure ko bari twose turi gukonektingana uvuga ati wenda ntazaboneka mbere y'igihe tukaba turamukashije tukaba dushatsemo undi rero ni ibyo ngibyo by'ingenzi guys kandi hari n'ibindi byinshi ni mu macamake
tuvuze nyine byafata amasaha n'amasaha nyine ni ukubicapurisha gake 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 tuzaba gake. tugenda twakubitaho agatipu agatipu Gusa bizagenda nyine neza. bino Ubu ni ugutegura story nyine ubukwe. tips z'ubukwe Yeah. niyo tutashyiraho ibindi, wowe just twandikiye, wowe uri kwitegura ubukwe, tuzabikubwira ibikenerwa twabiciyemo dufite experience y'ubukwe. Abenshi Guys. kandi abenshi batinya ubukwe, nimba ubukunda wibutinya, kora cya mbere ni money, Igitekerezo, ni money igitekerezo no cyaje, ibintu kubipanga. bigenda neza cyane. Ubukwe nyine ni ukubi, abenshi bati ni igitekerezo ariko cyane cyane batinya kwera ngo amafaranga Aya mafaranga iyo wagize igitekerezo n'ibindi biba byabonetse. wowe n'umutipe Guys. nyine mufashanye kwanza. Aha niko bimeze. Ntubiharire umutipe ngo nuza nimba ari dote. Kora nawe mukobwa jya mu kazi ukore saving wan nibi nagushi cyokora n'abantu barafasha ukora na groupe bakatwerera nijeni no muri famille banabimeze ukuntu bakagufasha. Gusa ariko nyine n'abantu baragufasha ariko nawe jya mu kazi ukore nyine urabizi. Mbese nimba uteganya ubu igikwe wa mugani nkuko yabivuze next year, kora mbere y'igihe wenda mutegure ubu k'umwaka. Umwaka niyo yaba ari imyaka ibiri, cya mbere ni ukubitegura mbere y'igihe. Aha niko bimeze. So Guys, ibyo murakoze rero cyane, ni ni ibyo ibyo twababwiraga, gutegura. turabakunda cyane kandi mukundane. Tunashimira n'abantu badufashije mu bukwe, twabuze ukuntu Cyane. tubibabwira kandi abizi muzatwacinga. Araba nanyabwo Twikuye ati ku ngo mutima. araba Michigan. Ah, usibye na Everyone, everywhere. Michigan, Buri muntu ahantu waturutse hose uko ari abantu hatandukanye. benshi, atatse muri Arizona, hehe. Twarabishimiye cyane. Imana ijye ikomeze wongere. Umva, Natwe abadufashije dutegura twari tuzakina tunani. ababonye, hari n'abadufashije tutabonye. Mu buka hari umuntu ugufasha utanabizi, Cyane. hari abagiye bamwe, hari abantu bamfashije ntari mbizi. Rero nk'abo bantu bose umva turabashimiye, Twikuye ku namwe mutima. muzagira ababafasha kandi aho muzadukenera natwe Turahari. turahari, Thank you so tuzabafasha. much. So guys, we love you guys. Turabakunda cyane cyane. Peace Peace and and love. love.